Inama y'umunsi. Bari bakira abajene Marie bari baturiye ikirwa. Ikirwa bari batuyemo byari bigoye kuhabona akazi kabasha gutunga umuryango. Mu minsi mike bari bamaze bashyingiranwe nk'umugore n'umugabo. Mu ijoro bamaze gufata ifunguro, umugabo abwira umugore we yitonze ati: "Hari icyo nshaka ko tuganiraho." Umugabo yaratangiye ati: "Mugore wanjye, maze iminsi ntekereza uko nzakubwira icyemezo maranye igihe, ariko ubu ntekereza ko icyo ari cyo gihe ngo mbikubwire. Ku munsi w'ejo nzafata urugendo njye gushaka imibereho kure ya hano. Nshobora kuzamarayo iminsi myinshi, kandi birashoboka ko tutazongera kubona uburyo dukomeza kuvugana. Ngiye gushaka ubuzima. Nzaza nzanye amafaranga menshi ashoboka yabasha kuduhindurira imibereho. None ikintu kimwe ngusabye, mugore wanjye, uzambere umwizerwa, nanjye sinzaguhemukira." Umugore n'amarira menshi cyane yemera umwanzuro w'umugabo we. Muri iryo joro barariye, baranyweye, basezeranaho nk'abatazongera kubonana vuba. Umugabo mu gitondo cya kare yafashe urugendo, arenga imisozi myinshi cyane kugira ngo abashe kugera mu mujyi mukuru. Ku bw'amahirwe yaje kubona umuhakazi. Umugabo mbere y'uko atangira akazi yabwiye umukoresha we ati: "Ngiye gutangira akazi. Sinzi imyaka nzakamaramo, ariko igihe nzumva nkeneye gusubira imuhira, ndabinginze muzambohore, muzandeke ngende. Mfite umuryango nshaka guhindurira ubuzima, bityo amafaranga yose nzajya nkorera ku kwezi mujye muyabika. Muzayampera rimwe umunsi nzaba nanzuye gutaha." Umugabo wari uzi ikimuzanye mu mujyi yatangiye gukora amanywa n'ijoro, agakora ataka ikiruhuko cy'uburwayi cyangwa se izindi mpamvu. Imyaka yaje guhita ari myinshi. Nyuma y'imyaka 20 yose, umugabo yegereye umukoresha we ati: "Databuja, ndatekereza noneho ko igihe hari ikingo nsubira imuhira. Amafaranga maze imyaka 20 nkorera arahagije ngo ampe ubundi buzima njye n'umuryango wanjye." Umukoresha we yinjiye mu nzu azana ishashi irimo ikizingo cy'amafaranga. Mbere y'uko ayamuha ati: "Mfite ibintu bibiri hano byombi by'ingenzi ku buzima bwawe, ariko urahitamo kimwe cyonyine." Umukoresha aratangira ati: "Hano hari amafaranga umaze imyaka 20 ukorera. Ndayaguha yose uko yakabaye nkureke witahire, cyangwa se nguhe inama eshatu uzakenera mu buzima bwawe. Ariko amafaranga umaze imyaka 20 ukorera uyasige. Amahitamo ni ayawe ubu ngubu." Uwo wari umwanzuro ugoye mu buzima. Umugabo yasabye igihe cyo kubitekerezaho. Umugabo yatangiye gutekereza atubuko ko nsiga amafaranga amaze imyaka 20 yose nkorera mvunikira. Nzahinguka mu maso y'umugore wanjye mubwira ngo imyaka 20 yose maze mu gasozi narindimo nkorera inama eshatu. Ubundi si izo nama eshatu yangira mu buzima ni izihe? Nanone se ko yambwiye ko izo nama nzazikenera ubuzima bwanjye bwose, nzigurana amafaranga? Nyuma y'iminsi ibiri umugabo abitekerezaho yahisemo kimwe. Umugabo nawe arongera bisubiramo ati: "Databuja, mu myaka 20 maze mbana namwe, nize byinshi bihagije byamfasha gushaka amafaranga mu bundi buryo. Ariko izo nama wari kungira, nshobora kutazagira undi nzikuraho." Umugabo n'umukoresha we babyemeranywaho. Umukoresha arongera amwibutsa ko namugira izo nama eshatu mu buzima ari butahe nta mafaranga atahanye. Umugabo arabyemerana we. Umukoresha ati: "Ngize inama eshatu nshaka kukugira mu buzima. Icya mbere nshaka kukwigisha ni ukudakunda inzira za bugufi, kuko zishobora kugutwarira ubuzima. Aho kunyura inzira ngufi utazi, uzanyura indende ariko usobanukiwe neza. Icya kabiri nshaka kukubwira ni ukugira amatsiko aho biri ngombwa gusa. Naho inama ya gatatu nshaka kukugira mu buzima, mu gihe ubabaye cyangwa ufite uburakari, ntugafate umwanzuro, kuko ushobora kwicuza ibyo wakoreshejwe n'umujinya amazi yamaze kurenga inkombe." Nyuma y'inama eshatu z'ingenzi mu buzima, umukoresha yamuhaye imigati itatu minini cyane. Ati: "Iyi migati ibiri nshyize hamwe ni impamba yawe y'urugendo.
naho uyu mugati wa gatatu uri ukwawo uzawunkirira umugore wawe. Umugabo yafashe igikapu aragenda. Mu nzira arimo ataha ahura n'undi mugabo mugenzi we amubaza aho yerekeye. Undi nawe ati mu minsi 20 nzaba ngeze iyo ndimo ngana. Wa mugabo ati nyamara ahangaha hari inzira ya bugufu ushobora kuba wakoresha ukagera iyo ugiye mu minsi 5 gusa. Undi nawe abitekerezaho asanga koko kunyura inzira ya kure hariya hafi ni amafuti. Umugabo yaje kwibuka inama ya mbere umukoresha we yamugiriye amubuza kunyura inzira za bugufi atazi neza. Ashyize ubwenge ku gihe koko asanga n'iyo nzira arimo acamo yiti ya bugufi ari inzira y'amabandi, inzira y'umwijima n'amashyamba gusa, inzira bategeragamo abantu bakabambura ibyo bafite. Umugabo abyibutse asubira inyuma acumbika ku kantu kasaga nka karoji yaranyuzeho. Mu ijoro aryamye yumva urusaku n'abantu bavuza induru cyane, arabyuka yambara ikabutura ngo ajye kureba ibyari byo. Ariko agiye gufungura urugi yibuka inama ya kabiri umukoresha we yamubwiye yo kugira amatsiko aho biri ngombwa gusa, umugabo yisubirira kuryama. Mu gitondo abyutse ngo asubukure urugendo yabajije umukozi wo mu irogi yarayemo ati nta rusaku wumvise nijorora? Undi nawe ati narwumvise. Umukozi nawe aramubaza ati none se ntiwabyutse ngo ujye kureba ibyari byo? Undi nawe ati hoya nabyumvise ndabyihorera. Umukozi nawe ati wamenye ubwenge kuko iyo uza kubyuka akajya kureba ntiwari bugaruke. Twagiye ducumbikira abantu benshi hano tutamenye irengero ryabo kubera urwo rusaku bumvaga nijoro bakajya kureba ibyari byo nabo bakicwa. Urusaku wumvise aba ari urw'abajura barimo bambura abagenzi amasakoshi. Umugabo yumva koko amatsiko menshi atari meza rimwe na rimwe. Nyuma y'iminsi itari mike izuba ririmo rirenga yarageze aho abasha kubona urugo rwe. Ibyishimo biramusaga kongera kwibona mu rugo nyuma y'imyaka 20 byari nk'inzozi. Umugabo ageze hafi y'inzu ye areba ku idirishya ry'icyumba cye n'umugore we, yitegereje neza ariko abona umugore we ari kumwe n'undi muntu usa nk'umugabo. Umugabo urimo amukorakora mu misatsi amusoma ku gahanga amusoma mu ijosi. Umugabo ari hanze arimo ararebera ibiri kubera mu nzu ye mu idirishya ry'icyumba cye, yibuka imyaka 20 yose amaze atarigeze atinyuka guca inyuma umugore we ariko we akaba amusanganye n'undi mugabo. Umugabo wagiraga umujinya udasanzwe ako kanya yahise atekereza kwica uwo mugabo uri kumwe n'umugore we, ariko yibuka inama ya gatatu umukoresha we yamugiriye ati ntuzigere ufata umwanzuro mu gihe urakaye cyangwa ufite umujinya. Umugabo abitekerezaho koko asanga adakwiriye gufata icyemezo ahubutse. Uwo munsi ntiyarara mu nzu, yaraye hanze y'inzu ngo aturishe ibitekerezo. Mu gitondo akazuba gatangiye kurasa, umugabo yarakomanza kumangira umugore we. Umugore we nawe amubonye n'amarira menshi ati nari nkigutegereje mugabo wanjye. Umugabo nawe yibutse ibyo yiboneye mu idirishya nijoro anatekereje ko ibyo umugore we ari kumubwira ari ibinyoma, yamubonanye n'undi mugabo agerageza gusa nk'umusunika ashaka kumwiyaka ariko biranga. Umugabo n'ijwi ririmo ikiniga ati hanyuma se umugabo mwari kumwe nijoro ninde? Umugore yakomeje kuvugana amarira adakama. Aturiya ni umuhungu wawe. Ku munsi wagiyeho nibwo namenye ko ntwite. Uriya ni umuhungu wacu yujuje imyaka 20 uyu munsi. Umugabo byaramurenze ahura n'umuhungu waramuhobera cyane. Umugabo kwiyumvisha ko yasize umwana uyu munsi wujuje imyaka 20 kandi w'ubwe yatekerezaga ko ashobora kugaruka umugore we yaracuze bisobanuye ko atazigera agira umwana na rimwe, byaramurenze. Icyo gihe noneho nibwo bicaye ku meza, umugabo atekerereza umuryango we ibyamubayeho mu myaka 20 yose yari amaze kure y'urugo. Ati nguyu mugati ntahanye wonyine nyuma y'imyaka 20 yose, ariko icyo nakoreye kirusha amafaranga agaciro. Ubwo yavugaga za nama eshatu umukoresha we yamuhaye, kandi koko zose zikaba zaramurinze gukora ikintu yari kuzamara ubuzima bwe bwose yicuza. Umugore asatuye umugati umugabo we yamuzaniye icyuma cyanze kunyuramo, arebye neza asangamo isashe. Yari isashe irimo ikizingo cy'amafaranga aruta kure cyane ay'umugabo we yari amaze imyaka 20 akorera.
n'akandiko kagira kati ubupfura wanyeretse mu myaka 20 twakoranye buruta kure umushahara wakoreraga niyo mpamvu nanjye nifuje kuguharuta yo wansabaga inama y'umunsi Masegonda macyo ushobora gukora ikoso uzicuza imyaka yawe yose y'ubuzima ngo kuko natwe tugenda mu ishyamba tutazi tukahaca inkoni tutazi inzira ndende kandi usobanukiwe iruti ya bugufu tazi izi nama eshatu uyu mukoresha yagiraga umukozi we uyu munsi ni wowe uzigirwa Nitwa Claudette Nsengimana ndabashimiye mwese mukomeza gukurikira ibikorwa byanjye buri munsi ndashimira abandi bafata umwanya bakabisangiza batabashije kubigeraho Imana igiba umugisha kandi mukomeze mubishyigikire binagere kure mukande subscribe kugira ngo buri munsi mujye mubasha kubona inama y'umunsi cyashya hari benshi bifuza kumbona hari abibwira ko ndi umumama nashatse hari abanyumva batarambona ariko mushobora no kunkurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye nitwa Claudette Nsengimana kuri Facebook ndetse no kuri Instagram nkoresha amazina yanjye Imana ikomeze barindi